Chief Patrick for your critter area di Norutie. Attention Rio. Ziseka zimwenya zivuga ziti mwa murakoze cyane cyo gukina pia rusa kabisa byari ku munota wa 11 rero tugeze ku munota wa 13 uyu musore w'umunyafrika epfo niba abantu mwibuka za kufura za kera za Karirosi mu byukuri ni kufura irakase nyene ko mbibonye umuzamu Shima Pierre umupira amaze nawe urebaga neza ariko umupira usa nkaho ukata uragenda ugonga ipoto ugonga igiti kizamuye tujyamo abaye atansiyo ruboneka reka turebe umupira muremure yarariye nibyo nabo yari amaze kugiterekamo Alain Baka ariko yarariye abafana ba Pere ari hirya barishima ariko batarabona ko umusifuzi karagojista azamuye igitambaro yari arimo cyane namwe nyinshi eyi kona arayizamura Christian ishobora byose we nisuze mama jitino sari musanze mama mwiza cyane nzoye mure mure reka nkubwira ni wa mubyayo wa byayo umwana mwiza cyane ni cyo mukirekire kifite ukuru kimbyo we ariko bikibareye kifite ukuru kifite kafakaza kifite na mafaranga gifite ibintu byina gifite ibintu bya business kigari gicuruza n'imyenda kifite ukuru ari igihugu kabisa cyakora amafaranga mu barabo kifite ukuntu n'abakobwa banagikunda
nizina barabikoze mwita nshuti nshuti y'abafana ba EPR nshuti nosa ntacyahagira vundereza mu EPR kimwe cyo bukimwe muri ruratsi na rugenge atansimbereza abayovu chomeka pasa ku mpira agenda urarengaria nshuti kabisutsi igitego cyiza cyane umupira atakiye ku ipoto ya mbere hindukiza mu nkaya mitwe y'aba Krivati bakira ba Patrick Krivati ya mitwe ya danje ya zamani kabisa y'abakinnyi nka Mbusa Kombiri n'abandi bantu bari bazi gutsindisha imitwe kabisa umupira uruturutse kuri corner nziza cyane itewe na Ishimwe Christian obita nshuti akupa trajectory umupira ara uyobye uyobereza mu izamu kimenye ive ntacagombaga gukora usibye gusubira inyuma kuzana umupira burushundura ni nako igice cya mbere cy'umukino kirangiye kwera ko agiteretsemo ku munota 45 bongera umunota umwe winyongera naho ukaba urangiye rero bagiye kuruka ari kimwe kuri kimwe match iracyari mbisi cyane kipa feri bahita igitego ku munota wa 11 ariko yanga kuva muri match ngucika intege irakomeza irahanganira hatana birangiye bakishyuye rero nkuko bagiye kuruka bimeze rigana nibyo reka mbwira abantu rero mbasobanurire uko biteye kugeza ubu birangiye gutya aya makipe ari iki gikombe cy'amahoro bakina extra time extra cyangwa bahitaje penalty le penalty sibabaza ariko birangiye gutya mu minota 90 ubwo bakera 30 cyangwa bagatera penalty turabaza turahita tubabwira uko biteye hanyuma habonetse ikindi gitego iyatsindiye ari yose birumvikana yakwikarifiye ariko by'umwihariko abibaye bibiri bibiri noneho muri iyi match tuvuga ya peri kazi gatsinda cyovikishyura cyangwa se cyovika kibanza ya peri kongera ikishyura ya peri niyo yakomeza ni ukuvuga ngo bigeze aha bose baranganya cyovu yatsinze kimwe byanganyije kimwe kimwe ari ya peri yakiriye none hafi tayimu irangiye ari kimwe kimwe nanone ari cyovu yakiriye bivuga ngo aperi ibonye ikindi gitego niyo cyovu yagombora hakomeza aperi kuko byabarwa ko aperi muri igihe bayakiriye mu gihe yakiniye hanze yabonye ibitego byinshi bibiri hanze ndumva bisobanutse ubwo rero igikurikiyeho ni ukureba uburyo twafata akanya gatoya tukabanza tugasoma ku mazi ubundi tukagaruka mu kanya mu gice cya kabiri nziza mu kabyara atansiyo kirisiyo waganira hagati yabo
bibaza bati nico kibaye keskiria nico kiriyo wa mugani wa yanga mwizamu aperi na gabi cha kabiri ubukiyafu munyumva neza ubukiyafu munyumva neza niyo yakwishura bikaba bibiri bibiri kiyofu yavamo kugira ngo kiyofu ikomeze icyo nabindi bitego bibiri igatsinda bitatu kuri bibiri ikabona kujya mu yindi raundi nawe ubundi niyo yagombora kiyofu yavamo ifite umusozi wo kurira reka tujye kwirira akiseri mwanya ni uwawe kabisa kabisa eva ni umuntu witwa christian afashe umupira azamukira ku ruhande rw'ibumoso areba taye areba imbaraga za Nurutiye aravuga ati wowe ndagusiga byanze bikunze ati wowe ndagusiga byanze bikunze arangije yipasa umupira aratemara kabisa mukata ni korosi agenda cyangwa afite yasapanga afangurura Nurutiye arasigara christian aravuga ati ntandi mpamvu yo guhindura umupira ngo ngireho pasa kimenyi nawe aramwemerera ava ku ipoto amusingira umwanya arangije abasimbuye ikirenge aba ari christian nyuze umupira unyereza ku ipoto uragenda ujya mu izamu kabisa icyo bita exploit individuel ubuhanga bw'umukinnyi ku giti cye christian shimwe sha claude rafiki yangu niyo mugabo n'inshuti yanjye ni n'umukinnyi ukomeye ariko claude azajya gukiruka imvune afite christian ageze ku rundi rwego christian ateye ubwoba